Ya, nanone ni Rocky nk'ibisanzwe bibera. Umuntu utarakora subscribe, kandi iyo buto yo hasi ukore subscribe. Namba uno Karipati hariya yanditse gute? Ya, ku gasobanuyefilms.com nuko dutangiye filime yacu. Ho! Mu 2004 byagenze gute? Barakwereka 2004, hari umugabo wari uri hano ku ijigo rye gake gake. Hari umuntu ufite amata, mubona ameze nk'ufite abiri yisumbuye. Rebe, babyuka basenga ibigirwamana byabo, kandi mwe mubaseka ngo basenga ibigirwamana, mubyuka mwambara mwiruka. Urugo arimo harimo, icyo gihe twacurangaga za kasete na za CD. Hari umumama wifitiye icyarahani cye hano, ameze nk'aba bakobwa b'abasireyi bamaze gusaza. Slay queen ishaje ubundi bayigurira imashini muri karitsiye, igatangira ikadodera abantu, kimwe ni yose ishaje. Umugore hano nawe disi ni karashika ishaje, yahoze ari slay queen. Iyo umaze kugera muri iyi myaka y'ubukure, ushyira agapira hasi, ukagurirwa imashini y'icyarahani, ugatangira ukadodera abaturanyi. Bamwita Abirami. அண்ணி, அண்ணன் எங்க இருக்காரு? Ani? பின்னாடி இருக்காரு. Mukuru wanjye ari hehe? Ari inyuma hakuno. Barakwereka ari gutoza abana karate. Reba filime witonze. Hey! Rebe do iyo hakuno ino ari gutoza abana karate gake gake. Nindi. Hey! Arabanza arabunamira bino bintu. Uyu mugabo ni icyamamare. Hey! Action King Arjun niyo mazina ye nyakuri, Arjun. Hey! Agaseka, amwenyuramo gake. Hano aratoza abana kabiri, Sir. gatatu, G. kane. Go. Urebe. என்ன நான் Muvandi. வாங்கறதுக்கு Paris வரைக்கும் போறேன். Ngiye kugura imiti. நான் பாத்துக்கிறேன் இப்போ. Sigarire kuri shop, shop icuruza imiti. List பண்ணிருக்கோம்ல, எதுவும் miss Umva, ibinini byashize muri farumasi byose ubirangure, bebe. கொஞ்சம் இருக்கா? Umugabo aratoza, ariko umuvandimwe we afite farumasi icuruza imiti. Gake gake umugabo avayo. Mama, kana kaje kari Rohani duturanye arankubise nira. தப்பு யாரதுமா? Ninde wabitangije? Niwe wanshotoye. உனக்கு கை இருக்குல்ல? None se wowe ufite amaboko y'iki wa mwana we? போய் அடிச்சிட்டு வா. Nimba agukubise, nawe ugenda umukubite. Wumvishe papa ukuntu arera umwana? Azayiriza ngo undi mwana arankubise, aragukubita. We nta maboko ugira, genda nawe umukubite. Urebe filime, akana barakabwiye njye kumukubita, kavayo. Kumbe dore hakuno bwa bwana we Rohani. Rohani niwe wamukubise, ni agasore, dore ngaka ubwo kamukubise. Umwana ni umukobwa. Urebe filime kwana ugarutse ngo ngutimbure kurushaho. Karataka kubise ingumi, wapi, ni bwa bugumi bw'amafuti. Rebe, ni Rohani. Rohani arabwatamika. Mama yiwe Rohani yakubise karashika, baragaseka, akagaruka mama Rohani noneho nkubise umugeri umwe mwijya mwijya. Rebe. நிலா. Nira, ngwino hano mwana wa papa, nta muwe afite, ngwino ubwire. கட்டு கட்டு. Reka turebe abantu bagukubise. O. Oh. வா. Ngwino nkubwire. உனக்கு ஒரு உண்மை தெரியுமா? Ngira ikintu nkubwira. இன்னைக்கு ரோஹன், Uyu munsi ni umwana bita Rohani ugukubise. இன்னொருத்தன் Ejo hazaza undi muntu tutazi, nawe agukubite, nawe aveho haza abandi bagukubite. கிட்டே இருப்பாங்க. Muri ubu buzima uzahura n'abantu benshi bagukubite. அப்பா அம்மா Kandi mama na papa ntabwo muzahorana ngo bagutabare. உன்னை நீதான் பாத்துக்கணும். Ufite kwiga kwirinda kurusha uko wajya uza kudutabaza, kuko ntabwo iteka tuzahahora ngo tugutabare. அப்போ Nimba ari ibyo rero, Kungara- nanjye njyana kwiga karate papa. Sawa, ujyane kwiga karate. Yego mama we, mwana agiye kwiga karate, kuko ababyeyi bawe buriya urabatabaza uyu munsi n'ejo ntabwo bazahora. Umwana baje kumutoza tozi bijyanye n'imigeri kana kariya mwana yiganishaza, hari umuntu wamubangamiye, akana k'agakobwa. Papa arakabwira ati ikindi wakoze siporo utamo poroteyine nyinshi. Akana kaza guterekamo. Urebe, oncle yaje hakuno amuzanira igipupe. Igipupe umwana we kugira ngo agikinishe asigaye akigiraho ingumi n'imigeri. Urebe, umwana akarya buriya akaza akareba filime za Jackie, yiga karate, akaza akareba ku ngufu za Jackie, akava nkamo n'utuntu yikuriye imihanda mu gasobanuye ka Rocky, ka Rocky, ka Jackie, n'ibintu papa atamwigishije umwana akabyiyigisha. Umwana abahungu bamumenyera akabatamika. Mama we, filime ko nayizanye, ariko umwana w'umukobwa bamwigisha karate, bakazana na za mucako za ba buruseli. Rebe ka na k'agakobwa, rebe filime, rebe akigisha karate, ariko mucako akayigira kuri za filime za ba buruseli n'akaba. Urebe ishuri abana porte-manger z'abahungu zabananiye kuzifungura, niwe je yari bafungurira. Icyo umukobwa yakora umuhungu cyaramunaniye, aza kwihorera kuri Rohani we. Iki se? Kuraho igipfunsi, tamika agatuza, arakamena ka Rohani. Rohani ararakara. Do, buretse, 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 do bwawe ngo baka utuntu tw'amafi n'inkokora. Umwana arakubita bahungu. Do, gondi ihene, rebe, kura amenyo, kura amenyo. Ku myaka 5 umwana atangiye gukura abahungu amenyo. போட்டு உடஞ்சிரும்ல, இப்படி பண்ணா எப்படி டிவி பாக்குறது? Ese nukubita telekomande ukayimena, tuzongera kureba televiziyo dute? சித்தப்பா, Oncle. அந்த மெடிசன் எதுக்கு? அது Iriya miti ivura iki? Ivura inkorora. Iriya ni muri farumasi iwawe, iriya ni iy'igifu. அப்போ இந்த? Akoreyo kondomu nawe se zino? அது இருமல் வரது. Rekera wacyana, tuno natwo tuvura inkorora. Kumbe ni kondomu, ni kondomu n'udukingirizo tumwe twitwa 69. Umva, ababyeyi batangiye kujya baza kwiyama: umuhungu wanjye, umukobwa wanjye yamukubise, imitwe yayimennye, yakubise abahungu bose bo muri karitsiye. Match தவிர எங்கேயும் யார் மேலேயும் Wa mwana, uba ugomba kurwana uri mu irushanwa gusa, ntabwo ari ukujya gukubita abana b'abandi. இனிமே உன்னை யாரும் Mwana wanjye, ntazagira umuntu ukumenyera ngo nuko uri umukobwa. Umva, nanone umukobwa wanjye yongeye akubita umuhungu wacu ngo nuko yaje kumurega kuri mama. Kano kana ni akamayibo, karagukubita, waza ukarega kuri mama, bugake kakongera kakagukubita ngo kuki wagiye kunsinicinga kuri mama. Mama yaciye inkoni akubita ibandikazi, papa agatabara inkubitira umwana na oncle. Urabe, irushanwa ryarageze, rya rushanwa ry'igihugu, abana mu majonjora barebe ninde urenze. Umwana w'umukobwa aza kurwana n'abasore mu irushanwa barimo aba mbere. Umukobwa wacu baramutamitse, umukobwa baramukubise, bamwitanira yarakubise. கூப்பிடுறது. Umwana kuryama byaramunaniye. Wa mwana waje ukaryanza no kujya kurya. என் பட்டுக்குட்டி என்ன பண்ணுது? Umukobwa wanjye uri gukora iki katsinzwe irushanwa? Ntabwo ushaka kuryoya? இல்லையா? Ntabwo ushaka gusinzira? இல்ல. Nabuze ibitotsi. தோத்துட்டு. Njye ni gute ntsindwa ngakubitwa n'umuhungu? Umwana yatsinzwe irushanwa, none kuryama byamunaniye. மாட்டேன், வேணா பாரு. Mwana wanjye, ntabwo uzongera gutsindwa, ngenda bizi. சொல்றேன். Reka nkubwire impamvu. 34 டோர்னமெண்ட்ல Maze gutsinda amarushanwa 34. மூணு தோத்திருக்கேன். Cyangwa se maze gukina amarushanwa 34, ariko muri ayo marushanwa 34 natsinzwe muri mwe gusa. Three. Iryo joro natsinzwe sinigeze nsinzira nanjye. யோசிச்சு யோசிச்சு Nakomeje kubitekerezaho ukuntu natsinzwe, birandakaza, அதை விட biransaza. ராத்திரி மறுபடியும் என்னுடைய வாழ்க்கையில வரக்கூடாதுங்கிற Ariko guhera icyo gihe sindongera gutsindwa. ஒரு மேட்ச் நான் Sindongera gutsindwa mu Rwanda. நீ அப்பா மாதிரி தானே? Nawe rero umeze nkanjye, sibyo? இனிமே Guhera uyu munsi Lame. ugiye kujya utsinda gusa. Hey, filime akana kagarutse mu rindi rushanwa, bakabona ariko kanira abahungu baratera, karabatamika. Dore akana k'agakobwa umugero ku kabongosho, kabongosho, umukobwa arakubita. Hey, akana k'akaribwe nigaseka, uramubona ariko araka. Umwana yarakubise mu gihugu, bamwambika umudari. Wa mwana wifata igikombe, atangira kumanika ibikombe, ni nka bimwe bimanitse iwanjye. Bebe umwana ku isabukuru nk'abandi bana b'abakobwa, ariko ubukeke bwararibwaga nyine gake gake. Umwana saa 11 izuba ritararasa bari kwitoza utuntu nk'utwo. Yaje hano kurya we na oncle we, ni mu rugo. Uyu ni murumuna uncle. எனக்கு அப்பா karate சொல்லி Papa yanyigishije karate. அப்போ அப்பாக்கு யாரு karate? None papa wanjye ninde wamwigishije karate? Mama. Sogokuru wawe niwe wigishije papa we karate. அவா? Eh, papa ubyara papa niwe wamwigishije karate? Oya. அம்மாவோட அப்பா. Papa wa mama wawe niwe wigishije papa wawe karate. Turashize. உங்க அப்பா அட்டன் பண்ண 34 tournament. Papa wawe si yakubwiye ngo mu mikino 34 yakinnye yatsinzwemwo rimwe gusa? ஒரே ஒரு fight Yatsinzwemwo rimwe gusa. தோத்தேன்னு சொன்னாரு. Sibyo? Do, papa akiri umusore yakubiswe rimwe, yakubiswe rimwe. Inshuro papa wamaze gutsindwa ngo yatsinzwe rimwe gusa. Hey, baramukubise arakorora. அவர் யார் கூட fight? Ese uzi umuntu wakubise papa wawe wamushoboye wenyine kuva iyi si yaremwe? Ntago muzi, ntago muzi. Rebe ninde wamukubise? Mama we, n'akana k'agakobwa kamutikuye. Hey! உன் அம்மா. Mama wawe buriya niwe wenyine wakubise papa wawe. Ya karashika twabonye, ya siriya ishaje isigaye idodera abaturanyi. Umwana arebye mama, nubwo mbona ashaje niwe wenyine washobora gukubita papa. Bambonye se mwana, buriya ndacanga nuko mbacecetse. Uyu mugore ngo ni mubi, ngo arakubita. Arakubita, niwe muntu wenyine ushobora gukubita umugabo we, abandi bose ngo byarabananiye. Mwana yarikanze. டேய் என்னடா சாப்பிடுறீங்க? Twivire hano, tugaruke hakuno no mu barara mu karesitora we. அக்கா இன்னொரு சாம்பார் சேர்த்துக்கிட்டீங்க. We, yongeraho capati shaza n'abantu twirire. நம்ம சாராய காய்ச்சல் எடுத்த போலீஸ் கிட்ட போட்டு Ako uriya mugingo uribuka ko ariwe watureze kuri polisi ubushize mwana ngo twakosheje? தம்பி. Kiriya cyana we, ngwino hano sha. இங்க வா. Vayo hano, kiriya cyana cyaduteje polisi. சொல்லுங்கண்ணா. Biki ni abarara barakubita, barakubita ngo yateje polisi. ரத்தத்தோட போனாதானே அவங்க அப்பா பதறுவான். அவனை தூக்கி மூஞ்சிலே நச்சுன்னு ஒரு பஞ்சு விடா. Uru rwana turukubita abaparwo ntarureba yumirwe. Paul, urwana ngo yabateje polisi, umwana bagiye kumukura iryinyo yari watabaye. வந்துட்டாரு. Ntwari iri hano. Ha! Muzeyi yigisha karate. கை வலிக்குது, கையை விட்டுருப்பா. Rekura mwana, bano baraseka. Aramukanda we, uri kumbabaza, uri kumbabaza we. Aramukanda, akana karareba papa, ndekura. உன் கையை நான் விடுறேன். Ndakurekura ari uko uriya mwana w'umuhungu wari ugiye gukubita binsabye. Man, oyo, barakubita papa, papa mwana shaurinde rebe go go say action king rebe Arjun, Arjun mazina ye nyakuri. Rebe filime, kubitiye abagabo ku poko go say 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 hey jawe puna zera bakubise gira ngo ni umunsi wo kubeshya. Yagukubitiye abagabo, ntabwo nzongera kukumenyera. Arabanza arabareba, we we we, mubabarire noneho, mubabarire. Wa mwana bari bagiye gukubita muzehe, muzehe yanga abantu barenganya abandi. Arahindukira go imigeri ndayitera, ariko ntabwo mubizi, hari igihe nzabiyereka. Bayi shapeti mwana wa urambonye se mwana wa? Super. Papa urakubita kabisa, ntabwo meze nk'aba papa bandi duturanye bafite utuda. Hari abapapa agira imyaka 50 afite inda nini we. Iyo myaka nibwo uba ugomba kuba ufite six pack, uteye neza, uterura ibyuma, uri sugar daddy w'ibogara, ariko mwebwe ba papa banyu bafite utuntu. படத்துல பார்த்தா None se papa, uriya muhungu dutabaye uramuzi? தெரியாது கண்ணு. Oya, ntago muzi. அப்புறம் ஏன் பண்ணி அவருக்கு? None se kuki wamurwaniriye ukamutabara utamuzi? Uwo mwana arabaza papa. இல்ல. Umva nkubwire nira. எனக்கு ஒரு தங்கச்சி இருந்தா. Nari mfite mushiki wanjye muto. 10 வயசு இருக்குன்னு நினைக்கிறேன். Icyo gihe nari mfite imyaka 10. எனக்கு ரொம்ப பிடிக்கும். Naramukundaga mushiki wanjye. நடந்து போச்சு. Hari ikintu kibi cyabaye kuri mushiki wanjye. பார்த்துட்டு இருந்தவங்க Abantu bari kureberera ntibamutabara. அதுல ஒருத்தன் தட்டி கேட்டிருந்தா கூட Nta n'umuntu n'umwe wigeze uhaguruka ngo amutabare. Iyo hagira umuntu umwe uvuga, உயிரோட நம்ம mushiki wanjye ubu ntabwo aba yarapfuye, aba ari muzima. அவளோட பேர் தான். Mushiki wanjye bamwitaga Nira wapfuye. நான் உனக்கு வச்சிருக்கேன். Umaze kuvukana kwisi izina rye nawe nkwitanira. Umushiki we ngo wapfuye witwaga Nira. Urebe papa parikano. நிலா. Nira. எங்கேயாவது தப்பு நடக்கிறத நீ பார்த்து பாதிக்கப்பட்ட இடத்துல Hagize ikintu kiba kuri njye cyangwa mama wawe uri kureba, அம்மாவா இருந்த kikaba uhari, wakora iki? சும்மா விட மாட்டேன். Ntago nababarira abantu babababaza, nahita mbyijandikamo, yego. தட்டி கேட்கறதுக்கு நமக்கு தெரிஞ்ச Rero mwana wanjye, reka nkwigishe ikintu uzagikurane. Buriya ntabwo ari ngombwa ngo umuntu wese uri kurengana kugira ngo umutabare ngo nuko uba umuzi. Ugomba gutabara buri muntu wese urengana, atari ngombwa ngo uramuzi cyangwa ntabwo umuzi, apfa kuba arengana gusa. கண்ணையா நடந்தாலும் தட்டி கேட்கணும். Buri karengane kose ugomba guhangana nako. Ubonye umuntu barenganya, ujye uhita ubyijandika mutabare, nibwo ubuzima bwawe buzagira ubusobanuro. Niyo mpanuro papa yahaye umwana. Filime yacu bayise gute? Ku gasobanurifilms.com. Uyu munsi wa none bazaniye akahe? Bakise gute? Njye ndacyari namba uno, ako tureba ni Blast. Hey! Kimomo bimeze bite? Yeah. Hakuno barakwereka nyuma y'imyaka 15 biriya bibaye. Ubwo uriya mwana twatangiye 2004, ushyira imyaka 15, urahita umenya umwaka turimo. அது சொன்னா நீங்க என்ன பாக்குறதுக்கு ரொம்ப நேரம். Umugore wanjye yambwiye ngo wategereje igihe kinini mbere yo kugenda. இப்பதான் வீட்டுக்கு வந்தேன், சொல்லுங்க. Nibwo nkigera mu rugo, mbwira. Cycle rickshaw ஓட்டி கொஞ்சம் கொஞ்சம் Umugabo wanjye yatwaraga moto, yari umumotari. Utuzi. Udufaranga akoreye akatuzigama. பக்கத்துல ஒரு Udufaranga yazigamye yaje kutugura ubutaka, ikibanza. சாகறதுக்கு முன்னாடி Mbere y'uko apfa, நம்ம பொண்ணுக்கு கல்யாணத்தை பண்ணி வச்சிருன்னு umugabo wanjye yarambwiye ngo ako kabanza yari yaraguze nzakagurisha, amafaranga avuyemo. Nyakoremo ubukwe bw'umukobwa wanjye. Mbega hariya mu Buhinde abakobwa nibo bakwa abahungu, umuryango w'umukobwa niwo ukwa umuhungu, bagakora n'ubukwe. Bivuze ngo umuryango w'umukobwa iyo mudafite inkwano yo guha umuhungu n'amafaranga yo gukora ubukwe, nta mugabo umukobwa wanyu aba azigera abona, abazagumirwa. Niyo mpamvu n'umugore ari kuvuga ati umugabo wanjye w'umumotari mbere yuko apfa yarambwiye ngo nzagurisha akabanza yari yaraguze ayakuye mu kimotari, nindangiza ayo mafaranga nyakoreshe mu bukwe bw'umukobwa wanjye. அவர் போன பிறகு அந்த சுந்தரத்தோட ஆளுங்க Ariko abagabo ba Sundaramu Ngo baragiye bashaka impapuro mpimbano za UPI, baza kubeshya ko ka kabanza k'umugabo wanjye yansigiye ngo ari akabo. ராத்திரிக்குள்ள None basigaye bantera ubwoba ngo ninjya kubarega n'umukobwa wanjye nshaka kubambura icyo kibanza, umukobwa wanjye ngo bazamwica, ngo nimbaye impapuro za original. Ubu ngubu njyanye rwose UPI ya original kuyibaha kugira ngo ikibanza kijye kuri abo bagizi ba nabi batazanyicira umukobwa. போனாலும் என் பொண்ணை எதாவது Ngomba kubaha kiriya kibanza இருக்கியா? Kuko ngiye kubarega kuri polisi bashobora kwica umukobwa wanjye. Uburibwe bwenda bwumva. ஆளுங்க Ariko bari abagabo ba Sundaramu Nawe- ni abantu babi cyane, nanjye ntacyo nagufasha. பத்திரத்தை கொடுத்து Nimba bakeneye iyo UPI, icyo kibanza, genda ukibahe. சந்தோஷம் Genda ukibaho kugira ngo bice umukobwa wawe nawe bakugirire nabi. Bari abantu ni abantu babi cyane. Ni umukecuru urengana uri muri bisi. Matter முடிஞ்சா 10% commission தரேன். Uyu mukecuru uri kuntabaza ntago azi ko biriya bigizi bya nabi bya Sundaramu kiriya kibanza nibakigurisha bazamuha 10%. None yari azi ngo ngiye kumufasha. Mbega ikigoryi cy'umukecuru! Umbo yagishaga inama nawe ni umugambanyi, umubwiye ngo ugende icyo kibanza ugitange batazakugirira nabi. Umukecuru yicaye muri twegerane, yari ari kuri telefone. Telefone yari ariho hari umukobwa wamwumvaga wicaye imbere kuri telefone, yari ari kumwumva. Bamwitane Pretty. Mukundane, mukundane Pretty, amazina ye nyakuri. Ni umwana w'umukobwa, yari ari kumva ibyo umukecuru avuga, yari ari kumva umukecuru ufite akarengane. Hano ni umwana w'umukobwa. Abasigara mu Gatsata muvemo. Wa mukecuru yaviriyemo kwande kwa Jerome, azana igipapuro cy'ubutaka umumotari umugabo yamusigiye, UPI niko njya numva mubyita. Ho! Umugabo ahita abagwa. Umusore wabo yabaguye gutya. We, murebe ninde uri hanze, murebe ninde uri hanze. Baza kureba, hari umukobwa baciye baramusunika, bajya kureba ni ikihe kigabo gikubise umusore wabo. We, nta muntu uriyo, nta muntu uriyo. We, ninde ugukubise, bro? Iyo batungira agatoki, abatungira agatoki, agatunga mugenzi wabo yanare. Jewe kandi turi ku ruhande rumwe, nagukubita se ngora iki? Yarebye inyuma, mama we! Umwana w'umukobwa umwe wabyumvisha ari muri bisi, akumva umukecuru urengana yamukurikiye. Do goto. Ho, ho! Mugeri umukobwa ubangutse, bikangamo, bikangamo. Turi umukobwa, turi umukobwa. Ho, ho! Bimeze bite filime ko nayizanye? Ariko arabanza yikura umwitero, mwambika hariya tuje shot. Ho, ho! Do uretse urabe jya mu bagabo. Umukobwa ubangutse cyane, Shawurini, umukobwa gahita aryamo n'agafoto. Reba filime, umukecuru arika kangamo, kubisa abagabo, kubisa abagabo, kubisa abagabo, yicinze barumiwe. Umukobwa araduhura iki? Umukobwa yarabakubise. Muri twe hari uwamuteye inda yihakana umwana, barumirwa, bakureyo ubuyuyuzo. Gegege, umukobwa bangutse cyane, bangutse cyane, mfite imibare rubi. Umukobwa kivayo, do do gegegegegegege, rubi umwe, do punch poko. Umukobwa arandenganye, do uretse banza reba umukecuru. Umukecuru yumiwe. இவங்க இடத்துக்கு நீ அடிச்ச போலி பத்திரம் எங்க இருக்கு? Ibipapuro bya fake mwagiye gucurisha bya UPI birihe? அந்த document We, ibipapuro bya UPI bya fake twacurishije twiyitirira ikibanza cy'abandi mubizane. Umukecuru arumirwa. Uyu mukobwa ni marayika umanutse mu ijuru, urebe. அதை கிழிச்சு போட சொல்லு. Ibyo bipapuro mu bice, tutazongera kwiyitirira ubutaka bw'abandi. இன்னொரு தடவை இந்த மாதிரி ஆளுங்களுக்கெல்லாம் யாரும் இல்ல. Nimwongera gufatirana abantu badafite kivurira, batishoboye, mutekereza ko nta muntu wabatabara, உனக்கு ஞாபகம் இருக்கும். Uzibuke buno buribwe ngo uteye mukura iryinyo mbere yo kongera gufatirana abantu badafite kivurira. Mukecuru, நீங்க வீட்டுக்கு போகுமா? Itahire mu rugo. அதெல்லாம் என்ன உங்களுக்கு என்ன? Ntabwo bano bazongera kukumenyera, mbahaye isomo. அம்மா இவ்வளவும் பண்ண None se bino byose urabinkoreye? முன்னாடியே Utananzi, urebe mukecuru bose tugiye dufasha abantu tuzi, kumva byazaherera he? Umukobwa arigendera, ukabonye wakayoberaho ni agakobwa kananutse, wakayoberaho kavuga ati ni bwa bukobwa, kumbe ho! Uyu mukobwa yarakuze, wa mukobwa yarakuze, ni Nila, umukobwa yarakuze. Tuvuye yaratugaruke hakurino, hari undi uhari, hari umugabo ufite ibintu by'ibipapuro inyuma ye. Hano ari kugenda ameze nk'uri gukora iperereza, ngo hari impanuka yabaye mu ruganda, abakozi 47 bapfira mu nkongi. Uruganda rwa Sanduri Chemical Factory 47 தொழிலாளர் rwaturitse bitewe n'impanuka, abakozi 47 barapfa. பகுதி இல்லை என Leta yahise itangaza ko urwo ruganda aho rwari rwubatse hatemerewe kongera gukorerwa, பட்டுள்ளது. ndetse hatemewe no guturwa, abaturage bakwiye kuhava, bakava hafi y'uruganda. Hari uwatangiye gutekereza ati bino bintu byari byapanzwe. Ni umugabo uri gukora iperereza. Kampani ikora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro yahise iza gufata aho hantu hari hubatse urwo ruganda habaye impanuka, kugira ngo bahatangirire imishinga yo kuhakora ubucukuzi. பின்னாடி இருக்கிற அந்த Iyo kampani ahubwo niyo iri inyuma yo kwica abo bantu, bakabyita impanuka kugira ngo bahasigarane bakore ubucukuzi bwabo. Private. Urebe Texas Minerals Private Limited, hano bari kubakora iperereza. Ibi ngibi babikoze no muri Tamil Nadu. Texas minerals இருக்க முக்கால் வாசி project. Kampani yitwa Texas Minerals Company, iyi kampani n'imyaka 5 ishize yafashe ubutaka bw'abandi bantu, service இருக்கு. Nabo bakabeshya ko aho hantu habanje kuba impanuka, bakahimura abaturage, iyo kampani ubundi ikahita ihasigarana. Bivuze ngo ni kampani ishobora kuba iza igateza impanuka mu baturage, abantu bagapfa, leta igahita ivuga ati hano hantu ni mu manegeka, abantu batangiye gupfa, tuhimura abantu. Iyo kampani igahita iza igatangira kuhakorera ubucukuzi bwayo bw'amabuye y'agaciro. Bari babanje kubeshya abaturage ngo nuko ari mu manegeka, ngo hashobora guteza impanuka, ubuzima bw'abantu bagapfa, bigatuma abantu babimura. Iyi kampani rero niyo ibikora, niyo ibibiri inyuma. நீங்க வேணும்னா அதுக்காக அவங்க எந்த Iyi kampani ishaka ahantu izakora ubucukuzi bwayo, bakora icyo ari cyo cyose ngo bahabone. மாற்றப்பட்டுள்ளது. Urebe abaturage bari batuye muri ako gace bose bagurishije ubutaka bwabo, bateye ibikumwe. Kumva abaturage bavuga ngo bagurishije ubutaka bwabo, babaciye ibikumwe, ahubwo barabasinyira imirambo, barabica. Abaturage banga kugurisha ubutaka bwabo, abakire bakabica, ibikumwe byabo bagasinya. Igiturage cyose ngo cyaburiwe irengero we. Abaturage bari batuye mu gace aka n'aka baburiwe irengero. இந்த ரகசியமும் Ese inzovu 1000 zapfuye byatewe n'iki? Izo nzovu nazo nibo baba bazishe kugira ngo aho hantu bahite batangira kuvuga ngo ntabwo hatuye guturwa inyamaswa, bagatangira kuhakora ubucukuzi. Hari abicanyi batagira umutima bari inyuma y'iyi kampani ikora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Iyo bashaka ahantu, umuturage ngo bamwimura ku nabi, wasakuza, warira, wagira ute, bo baraza bakabiyicira, bakavuga ngo mutuye mu manegeka, aho hari n'ibiza, ahubwo muzashira nimutimuka. Rebe filime witonze. Huh. Yeah. Barakwereka amamodoka. Dayalan. Faruni Dayalan, Faruni Dayalan uramubona, ariko nuri kutubwira ngo witwa Faruni Dayalan niwo biri inyuma. Bicaye hano mu nama. கம்பெனியோட அடுத்த target. Iyi kampani ahandi hantu ishaka kwigarurira, இது வரைக்கும் இந்தியால நம்ம reka turebe niyo handi ino kampani ishaka kwigarurira. Bo baraza bakica abaturage iyo banze kuhatanga ubutaka bakabucukura. Mine பண்ண stones and diamonds விட Mu Buhinde twacukuye amadiyama ahantu henshi hagiye hatandukanye, இந்த black Opal ariko hari ibuye bita ngo ni black opal ridasanzwe. மார்க்கெட்ல இதுக்கான demand. Iri ni ibuye ku isoko mpuzamahanga bari kudusaba. கிராமத்துல Iri buye risangwa ahitwa Kikalandu, இடத்துக்கு கீழே munsi y'ubutaka ucukuye fiti z'ubujyakuzimu 1500. பெரிய black Opal கற்பாறை இருக்கு. Basanze munsi y'umusozi muri fiti 1500 hasi, 150 feet into hariho ahantu dushobora kuba twakura market worth iryo buye. more than 7 Iryo buye ahantu riri, tuhacukuye twakura amabuye afite agaciro ka miliyari 70. காடு. Kirakadu, hano hari uri kubakoraho iperereza, hari uri kubakoraho iperereza avuga ati aho hantu bashaka gucya gucukura ayo mabuye y'agaciro hatuye imiryango 800 y'abaturage. ஒரு சின்ன Ni மலை. Ubwoko bw'abaturage bwibera aho hantu buhamaze ibisekuru. பார்த்துட்டு இருக்கிற அவங்களுக்கு Guhinga nicyo kibatunze. காடும் தான். Bibera mu misozi, bagasenga ibigirwamana byabo, Varun. nta kindi bakora. Search team last Imyaka 5 ishize, மலையில ஒரு rape umukire bita Varun Dayalan conduct பண்ணிட்டு இருக்க. ubwo butaka bwabo ari kubukoraho iperereza, ashaka ibuye ridasanzwe riri munsi y'ubwo butaka bw'abo baturage. We have two problems to face. Ikibazo, leta yatwimye uruhushya rwo gucukura aho hantu abaturage batuye. என்ன problems? Kubera iki? 1500 feet கீழே நம்ம drill பண்ண Turamutse ducukuye fiti 1500 z'ubujyakuzimu, to pressure and byahita bitera pressure vibration na vibration, cause a huge hakahita haba icyo bita ngo ni inkangu. Landslide yarya siyo bita ngo ni inkangu, ubutaka bukamanuka bukaza bugasenya amazu y'abantu kubera ko twacukuye cyane, tugatera iyo pressure mu butaka na vibration, landslide ikahita iba. அந்த லேண்ட்ஸ்லைட்ல மூழ்கி Igiturage cyose cya Kirakadu, 1300. abaturage bagera ku 1300 bahita bahasiga ubuzima tugiye gucukura amabuye. Government நம்மளுக்கு அங்க Ibyo rero nibyo bituma guverinoma itaduha uburenganzira bwo kujya gukora ubucukuzi muri ako gace kugira ngo abaturage badapfa. Ikindi kibazo cya kabiri dufite environmentல ni umugabo wigize ngo umuhanga cyane ngo wo kurengera ibidukikije. Hari abantu buriya baba barihaye gahunda ivuga ngo twebwe turwanira uburenganzira bw'ibidukikije, nta kuza musagarira ibidukikije. Uwo mugabo ari kudukoraho iperereza. எல்லா ப்ராஜெக்ட்ஸையும் Uyu mugabo projet zose twakoze dukoraho iperereza, arashaka kuzadutamaza akadushyira hanze. All ஒரு பெரிய Projet zose twakoze afite data zazo. So we have to handle him too. Tugomba nawe kubanza tukamwica cyangwa se tukamukura mu nzira Next. mbere yuko dukora indi projet yacu. Abagabo barashaka kujya gucukura amabuye ahantu, niyo byabasaba kwica abaturage 1700 bahatuye bishwe n'inkangu. Urebe filime, bariya ni abandi. Twigarukire muri rwa rusore, wa mumama. Mama, nakererewe. Wa mukobwa wacu dore nguyu mwana wa amuzanira umureti mu gitondo. உனக்கு ஒரு விஷயம் Mwana wa, reka nguhe amakuru, ni papa we. இல்லைங்க, புருஷனை எவ்வளவுதான் காதலிச்சா Abagore bakunda abagabo babo cyane, ariko abagore iyo bamaze kubyara, urukundo bakunda abagabo babo bahita barubakuraho bakarukunda abana babo, sibyo? பொண்டாட்டி மேல லவ்வே ஜாஸ்தி ஆகும். Mu gihe sha abagabo bo iyo ahubwo abagore bababyariye aribwo urukundo rwose batangira kuruha abagore no kurusha uko baruha abana. Samana- Ariko papa, ko ufite amatiku, wabaye iki? மொத தோசை உனக்கு. Ni ukubera ko nari nguhaye ibiryo mbere y'uko wimbimuha. Samye. Iryo shyari yari afite n'amaganya. Yeah. உங்க Mama we ntagasanzwe. நம்ம Rebe. இன்னைக்கு தான் first day office. Mwana wanjye, n'ubwa mbere ugiye ku kazi, uncle. சாப்பிட்டியா? இனிமே தானே. Rebe. Egmore தானே ஆபீஸ் சொன்னேன். டெய்லி எப்படி போயிட்டு வரலான்னு இருக்க? We, uragera ku kazi gute? Pa. Baraza kumfata, namagaye taxi voiture. Wirinde. Umukobwa ni umunsi wa mbere agiye mu kazi, yaje na taxi voiture, aza ku kazi, ni umunsi wa mbere ku kazi. Uyu mukobwa umubonye wamuyobera, ni agakobwa gato keza kari aho, nka bwa bundi mujya mubona i Kigali mugashaka ubumenyera. Buriya bukobwa buzabakubita kano ano makarashika. Rakesh. Rakesh. She's a fresher. Uyu mukobwa ni mushyashya, mwigisha akazi. Umukobwa yaje hano, baza kumwigisha akazi, atangira akazi mu bintu bijyanye na call center, atangira kujya yitaba. Umva, amafaranga tuzayishyura nyuma y'iminsi 2. Barakwereka oncle we acuruza imiti. Umukobwa iyo avuye mu kazi nimugoroba araza agaca muri farumasi ya oncle we akamufasha gucuruza imiti. Kuva ari umwana yamufashaga gucuruza imiti, akanagaruka akarekura imigeri, umubonye wamwibeshyaho. Abakobwa b'i Kigali bajya bambaza ngo ariko Rocky, kuki utajya udutereta, kuki utajya utwaka basi nimero ya telefone? Kandi narabonye imigeri mukubita, narabonye iyi filime. Reka reka mama, ati iki gikobwa kinkubitiye mu ruhame si imigeri myinshi, ye ni inyama ninja. Urabe umukobwa asigaye atoza karate, yarenze urwego rwo kwiga, nawe asigaye atoza karate. மாத்துங்க. Ariko iyi televiziyo wazayihinduye, oncle? பார்த்து தலைதான். Iyi televiziyo ya oncle yo kuva ari umwana irapfa. Umukobwa arinza kuri iyi televiziyo, oncle yanze kuyigurisha. மாத்தணும், அதுக்குள்ள என்ன? Umva, twaguze firigo nshya, none uragira ngo tugure na televiziyo nshya. இவ்வளவு காசு எடுத்து வச்சு என்ன பண்ண போறீங்க? Asa amafaranga yose ukorera uyashyira he, oncle, ku buryo utanagura televiziyo? Televiziyo imaze imyaka 20. ஆ, உங்க தொல்லையில இருந்து தப்பிக்கிறதுக்கு தான் காசு சேர்த்துட்டு இருக்கேன். Umva, amafaranga yanjye mba ndi kuyabika ngo nzagure inzu kugira ngo nguhunge pe, kuko ugira amagambo menshi. ஆ? Ntari buzantumire mu nzu yawe nshya, basi twirukane imbeba. TV ஓடும், நீ ரிமோட் உடைச்சிடாத. Iyi televiziyo ndacyafite nk'imyaka 10 yindi mbere ntarayihindura. Oncle yanze guhindura televiziyo. Umukobwa akiyizira mu kazi gake gake, taxi voiture nijoro ikamutahana, akagenda agaburira umushoferi umutwara, ni umusare. Ni urugendo rurerure akora agiye mu kazi. Bimeze bite? Nijoro akaza gucuruza imiti, abashaka ibinini akabibaha. Yeah. முதல்லயே தண்ணி எடுத்திருந்தா வேலை ஈஸியா போயிருக்கும்ல. Hakuno no kumbe hari abari gucukura. Muzehe ari gucukura icyobo inyuma y'urugo cy'amazi. இது மட்டும் போதுமாண்ணா? போதும்பா, ஆல்ரெடி உள்ள இருக்கு. Nimba ari icyobo kizajya gicamo amazi ya dushe imwe, kino si kibaye, yego. இங்க ஒரு பாத்ரூம் பிளான் பண்றேன். சரிண்ணா. Sawa. ஏ இதோட சேர்த்து வேற ஏதாவது சின்ன சின்ன வேலை Nugira n'ikindi ukenera wazaduhamagara tukaza kugufasha. Ni muzehe mu rugo, abari mu kazi, icyo bari gucukura mu rugo, inyuma y'urugo. Barakwereka hakurino. சொல்லுங்க சார். Afande. குடோன்ல வச்சிருந்த அரை கிலோ கஞ்சாவை இந்த பரதேசி Hari ikigoryi cyacitse, இப்ப மட்டும் இன்ஸ்பெக்டருக்கு சீஸ் பண்ணி வச்ச gicikana n'ikiro cy'urumogi, turi kumuhiga, baratwica. நம்ம காலைல கோர்ட்ல சரக்கு புடிஸ் பண்ணி Ibyo biyobyabwenge twari kuzabyerikana ku wa mbere mu rukiko. Imfungwa yaturutse gereza yiba n'urumogi polisi iba yarafashe bajyana nk'ibimenyetso. உனக்காக நான் எவ்வளவு பண்ணிருக்கேன். Nagukoreye byinshi. என்கிட்ட இல்ல தானே சார். Ukuri urwo rumogi ntarwo mfite. இல்லையா சார், ஐநாவத்துல நம்ம தம்பி ஒருத்தர் புதுசா சரக்கு இறக்கிருக்காரு. நான் சொன்னேன்னு போய் அவர்கிட்ட சொல்லுங்க, கண்டிப்பா கொடுப்பாரு. Okay. Yamubwiye umuntu ajya kureba kugira ngo amuhe urwo rumogi. Nta fandi bamwibye urumogi, agomba gushaka urundi kugira ngo bazarutange nk'ibimenyetso ku wa mbere. Duty முடிச்சு நாளைக்கு காலைல வீட்டுக்கு வந்துடும். சரி, நான் அப்புறம் கூப்பிடுறேன். ஓகேங்க. Chérie, nindangiza akazi ndaza gutaha. ஒரு நிமிஷம். Uretse gato. ஹரிஷோட parents teachers meeting அன்னைக்கு Ejo hari inama வராம சொதப்பின மாதிரி தயவு செஞ்சு திருப்பி அவனை hurt ku ishuri y'ababyeyi. Umwana uzahagere umwiteho. Ejo nzahagera. Umwana azaba hari ku munsi we ku ishuri, papa ntazamubeshye. Urebe sitasiyo polisi. Sir, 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 Chennai நகர்ல காலையில வீட்டுக்குள்ள போட்டு Dukurikije raporo twakiriye, தான் வந்து ஒரு கம்ப்ளைண்டோட அக்யூஸ்ட பிடிச்சாச்சு sir. Hari umusore wafashe umukobwa aramuhohotera. ஒரு மாவு கிட்ட போட்டுடலாம் சார். Umukoresha iki? Afashe umukobwa ngo aramuhohotera, nguyu. நாம யதார்த்தமா திரும்பும்போது Umukobwa niyo agiye guhindukira imyenda ye ngo ayizirike neza, பார்த்து டக்கு twe nk'abagabo tureba hirya kugira ngo tutaza no kureba agace k'ubwambure bwe gato. கீழே வரைக்கும் உடம்பெல்லாம் None weho uratinyuka ugakorakora umukobwa. பார்த்தா எந்த அசிங்கமும் இல்லாம இதெல்லாம் Gute mutagira isoni? ஆ? சாமி Sami, கையெழுத்து புடி. Nzanira akaboko kakora k'uyu mukobwa nkwereke w'abandi. Barakubita, baravuna. Mu Buhinde bafata ku ngufu abakobwa cyane. Icyo gihugu umenya cya mbere ku isi gifata abakobwa n'abagore ku ngufu, babigize nk'umuco. Iyo leta igufashe rero iravuna. Baravunnye akaboko, barakubise ngo kafashe umukobwa. Tuvera tugaruke mu bugeto. Hano hari umumama utetse mu gikoni gake gake. Hano hari ikiri kurya ikigabo kirabicira we. சோத்துல உப்பே இல்ல. Ibiryo byawe birabishye watetse. ஊமனு சாமி, நீ எத்தனை வாட்டி சொல்றது உனக்கு? Ni ryari nakubwiye ngo ujye ushyiramo umunyu wumvikana? ஒழுங்கா சாமி நீ. Wagize ukabyitekera. Umva umugore. ஆரம்பிச்சிட்டான். Uriya mugabo nawe ntanyurwa we. வாடின்றல. Ndakubwiye ngo banguka hano. Umugore yamutekeye. அம்மா, கத்தினே இருக்க. Kuki usakuza cyane? Ariko njye ndi gusakuza nkubwira ngo watetse ibiryo bibishye, urushyi. கத்துறனா? Genda asakuza, amena n'ibyo bari bagiye guteka. அடியா? Unkubita. அடி. Nkubita cyane nushaka unyice. நான் பொண்ணுமா? Njye ngo njye nza niyongereremo umunyu sha. சரி, நீ இப்படி எல்லாம் பேசுற? Nsigaye mvuga ukavuga. விட்டு போச்சா? Njye sinumva ukuntu wagiye umenyera bigeze aha. வாய விட்டு போச்சா? Ngo narakumenyereye. நல்ல OK, ngaho uvuga ibyo ushaka. கேச வாங்கின்னு உள்ள போயிட்ட. Umaze iminsi uri muri gereza, warafunzwe. செத்துட்டு கிடந்தோம். Nasigaranye abana ari njye ubarera. உப்பு இல்லையா? Njyenyine waragiye gufungwa kubera amafuti yawe, nsigara ndera abana. None nawe ufunguriwe uje umbwira ngo umunyu ni muke mu biryo. வாடகை கொடுக்கலாம் தெரியுமா? Tumaze amezi 6 tutishyura ubukode bw'inzu. உனக்கு பக்கு இருக்கா? Nta n'amafaranga ufite yo kwishyura inzu, ariko uri gusakuza we. அவள் தான் உனக்கு. Nkwiyame. அவ்வளவுதான். Nyiyamira iki? வீட்டு ஓனர் வருவான் வந்து Ejo nyir'ibyondo azaza kudusohora mu nzu. Nimba uri umugabo basi ejo uzamwishyure amafaranga y'inzu mbere yo kuza gusakuza. அதுக்கு துப்பு இல்ல. Ibaza umugabo utabasha no kwita ku muryango we, utabasha no kutwishyurira inzu ngo uduhahire, சோத்துல warangiza ukaza utongana mu rugo ngo umunyu ni muke mu biryo. Kandi koko birumvikana, byibura wagacecetse. Umugore ahita anacira. Gegegegege. Umugabo ntago yahashye, umugabo ntago yishyuye inzu, ariko akaza asakuza ngo umunyu ni muke mu biryo. Ariko abagabo menya nabo badashobotse, ntago nzongera kubavuganira. Undi gutusha utinyuka ukaza ukarya nyine, ukicara utanahashye, narasiye ko rubanda mugira na appétit yayo, appétit nk'iya mikorojene. Mikorojene nayo iba muri ibyo bintu yabikora ntako nino. Yeah. Hello. Alo. ஏய், phone பண்ண டக்குன்னு எடுக்க மாட்டியா நீ? We, bigutwara igihe kingana iki kwitaba? Besra. Hamagaye abandi barara. Eh? Byagenze bite? என்ன பேசுனா? Narakaye mwana. குடும்பத்தை பார்த்தா அவன் மேல கை வைக்க முடியுமா? Umugore wanjye bisa nkaho yansuzuguye mpaka nongeye kubona amafaranga. Mana, nshakira akazi. காசு இருந்தாதான் இவங்க நம்மள மதிக்கிறாளுங்க. Umva, ntabwo uzi ko se abagore batwubahira icyo tuzana mu rugo? விட்றா. Ah, mu gihe nta mafaranga uzana mu rugo se umugore yakubaha gute udaha? கிருபானங்க. Ariko uzi ko cya kibazo atari icyo muri Afurika gusa, no mu Buhinde? சொன்னேடா, என்னடா ஆச்சு? Wambwiye ngo uraza kunshakira akazi, vugana n'uriya mugabo. உன்னை பத்தி அண்ணன் பேசிட்டேன்டா அவர். Ejo naramuvugishije. அண்ணன் ஃப்ரீயா இருக்கிற. Arashaka kubanza agahura nawe Seriya. mukabonana mbere yuko aguha akazi. Urebe filime witonze. Barakwereka wa mukobwa ari ku kazi. நிலா. Nila. உன்னை இனிமே அந்த சிஸ்டம் யூஸ் பண்ண சொல்லியிருக்காங்க. Baravuze ngo ugiye kujya gukoresha imashini iri hirya. என்னாச்சு? Iyi nakoreshaga sibaye iki? இதுதான் உங்களை இனிமே அந்த system use பண்ணி. Manager aravuze ngo iyi mashini iveho ujye gukoresha indi. Umukobwa baramwimuye aho yakoreraga, ajye kwicara ahandi. Sir இனிமே Kayari. அந்த system use பண்ணி. Ugiye kujya gukoresha sisiteme ya Nira, nawe akoresha iyawe. Umukobwa yikangamo. Barabaguraniye amamashini. Umwe aho yakoreraga baramukuye, bahazana wa mukobwa wacu Nira, umukobwa witurije, umubonye wamuyoberaho. Icara hano. Kama. Akamashini ke. Kumba haje cya manager muri office, cyagira ngo kijye kimureba, kimwiyegereza. Hari ukuntu manager avuga ati: "Kariya gakobwa ni keza, mukazane gakoreraho nzajya nkareba." Ariko kiriya kigabo kindeba cyane nicyo cya manager we, nzajya nkora nkureba. இங்க இருக்கிற Noza amaso. முடியாதுங்க, சொன்னாலும் போக மாட்டானுங்க. Bari abantu ntabwo twabimura, ntibumva. என்ன? Bari abantu bashobora kwigaragambya. மட்டும் போயிருச்சுன்னா Bigaragambije bikagera kure, nta kintu namwe nabafasha. அதனால இந்த விஷயம் Sasa abantu mbere yo kuza kwimura abaturage, buriya barabanza bakajya kuvugana n'ubuyobozi bwo hejuru, bakamubwira ati: "Bariya abaturage mwabimuye hariya hantu, buriya butaka, ko hari indi mishinga dushaka kuhakorera." Abayobozi bati: "Abaturage nibigaragambya se tuzakora iki?" வெளியில தெரியாம இருக்கிறது நல்லது. Twabigira ibanga ariko. எவ்வளவு ஃபீட் சொன்னீங்க? Muzacukura 500. Tuzacukura feet z'ubujyakuzimu 1500. Feet வரைக்கும் எந்த பிரச்சனை Njye nabasabira uruhushya ruvuga ko muzacukura muri feet 300 z'ubujyakuzimu, noneho mwebwe mwashaka mukarenza mugacukura feet 1500. Kandi nibacukura feet 1500, hazahita haba icyitwa inkangu, ubutaka n'umusozi bize biriduke, birimbure amazu y'abaturage bagera ku 1300. ஃபீட்டுக்கே நான் பெர்மிஷன் தரேன். நீங்க உங்களுக்கு எவ்வளவு வேணுமோ அவ்வளவு தோண்டி. Zabaye igipapuro cyo gucukura feet 300 z'ubujyakuzimu, mucukura izo mushaka zose. அதுக்கும் சம்மந்தம் இல்லாத மாதிரி நான் பார்த்து. Ndetse abo baturage niyo bapfa bigasakuza, nta muntu wabibazanamo. 7000 கொடுங்க ஐயா. Harya muzinjiza ngahe? Miliyari 70 nizo bazinjiza, boss. கோடியா? Miliyari 70 nizo muzinjiza. அதுல 15%. Nanjye nk'umuyobozi nyine, 1000 கோடி. munshakiremo miliyari 10, அக்கௌண்ட்டுக்கு. noneho mbyisimamire, mbahe igipapuro mbasinyire. Wumvishije? Ariko mbere y'uko babimura, bano bo mu Buhinde, turi mu Buhinde, mbere y'uko babimura bababwira ngo aho hantu ni habi cyane, muhave, hari ibindi bigiye kuhakorerwa. Ni ukuvuga ngo hari abayobozi bo hejuru mu Buhinde babanza guhabwa miliyari 10. Miliyari 10 turaziguha. இருக்கு, 1000 கோடி கூட தர மாட்டேன். Abantu 1300 b'abaturage tugiye kubimura, bashobora no guhapfira bakahasiga ubuzima, none ndakwaka miliyari 10 ntuzimbe. Uzi ko nanjye ariko mba ndi mu kangaratete. ஒருவேளை ஃபியூச்சர்ல மாட்டினா Ku buryo bingizeho n'ingaruka ngafungwa nk'umuyobozi. Kurutare. Byibura izo miliyari 10 nanjye mfunguye zazamfasha mu bundi buzima. Muzime abaturage tubagambanire niyo bapfa. He, nuko deal zikinwa, kugira ngo hari ukundi zikinwa. He. Accountant Girish அவர் சொல்லு. Hamagara Excuse me. Comptable wanjye. Ah Girish. Girish. நீ அக்கவுண்ட்ல எவ்வளவு இருக்கு? Dufite amafaranga angana iki muri kampani? I'll check that. Reka turebe kugeza kureba. Sir, 726 crore. Dufite miliyari 7 na miliyoni 260. வித்துருங்க. Gurisha imigabane, Money. wuzuze miliyari 10. Still. Izo miliyari 10 tuzitange, twunguke miliyari 70. Wumvishije? Ariko miliyari 10 babanze bazihe umuyobozi, abaho uburenganzira bwo gucukura. Nibamara gucukura barabona miliyari 70. நம்மகிட்ட பேசணும். Ndashaka kuvugana na Abraham, muhamagare nona. Filime yacu irihuse cyane, biragusaba kugendana nanjye. Iyo utinze ndagusiga, niko nkora. Bimeze bite? Yeah. Barakwereka hakuno hari umugabo uhari. 1000 கோடிய வைட்டா ஒரு ட்ரஸ்ட் அக்கவுண்ட்டுக்கு மாத்தணும். Umva, fata miliyari 10 uzohereze kuri ya konti yacu, ni deal yihutirwa. உன்னை விட better. Nta wundi muntu ntekereza ko iyi deal yayikora utari weho. கால் பண்ண. Niyo mpamvu nguhamagaye, turabahamagaye. முடிச்சிடலாம். Ibyo birakozwe, ibyo birakozwe. Umukire ntabwo umubwira ngo nzabikora, umukire amubwira ati: "Ibyo unsabye birakozwe, bibare nk'aho byakozwe." Ashaka kuvugana na Kiburakani. கரெக்டாக டிஸ்போஸ் பண்ணியாச்சுண்ணா, போலீஸ்கிட்ட எந்த எவிடன்ஸும் மாட்டாங்க. Imirambo namaze kuyisha, polisi ntabwo bazamenya iyo mirambo ahira. Umva ibiganiro abakire baba barimo hano, ariko telefone irasona buritse. சொல்லுவார். Yego. முடிக்கணும். Hari umuntu dushaka kwitaho. Matter. Mumwice kandi birihutirwa. உங்ககிட்ட இந்த வேலையை கொடுக்காம. Niyo mpamvu nguhamagaye kugira ngo nohereze abasore banjye. Environmentalist. Ni umugabo ngo wigize umuntu ushinzwe ngo gukurikirana ngo iby'ibidukikije, ngo uharanira uburenganzira bw'ibidukikije. Karthikeyan. Bamwita Karitiyani. எல்லா டீட்டெயில்ஸும் உனக்கு. Agiye kohereza aderese ze, mumwiteho. Sawa, mumwice. Umugabo agiye gukora ubucukuzi, abantu bavumbuye ko ariwe wimura abaturage ku bw'inyungu ze, அவ்வளோதானே இருக்கா? Bagashaka kumushyira hanze, agomba kubica. Hari ubahamagaye. நான் கூப்பிட்டீங்களாண்ணா? Muvandi, waruntumyeho? Baravukana. Phone பண்ணான். Faruna arahamagaye. உடனே முடிக்கணுமா? Hari umuntu ashaka kapfa. Details முடிக்கிட்டே இருக்கு. Mani agiye kuguha amazina ye na aderese ze, umwice. Kanjye kumwica. Ibaza, ariko niko kazi bakora. Nta nubwo abaza ngo turamwicira iki se, ngo mbese ngo yakoze icyo ya. Hari umuntu dushaka apfa, reka njye kumwica. Deal ikaba irarangiye. Mu kirasi gatanze amategeko ngo bajye kwica abantu kugira ngo akore ubucukuzi buhagaze miliyari 70, abaturage bimurwe cyangwa bapfe, ibyo ntabwo bimureba. Agahita aza no gukaraga ifiriti kugira amagara y'abari mazima. Izo miliyari 70 ntabwo wazazirya utameze neza. Hey, ugomba gukora siporo. Abagabo bahise bapakira imipanga mu modoka, bajye kwica, bajye kwica. Nakubwiye ngo wabonye ibihinde byinshi, gahinde k'umwaka ndakazanye ku gasobanuye films.com. Bimeze bite? Diya. நாளைக்கு என்னோட birthday. Ya, ejo ni isabukuru yanjye. Ejo nimugoroba uzaze dukatane keke. Mama yambwiye ngo ntumire inshuti zanjye, wazazana akana kari ku ishuri kari gutumira abana bigana. Namwe muzaze ku ishuri dusangire keke. Ni akana. Rebe filime. Yeah. Bimeze bite? Yeah. அப்பா பர்த்டேக்கு friend. Papa, inshuti nazitumiye zanjye ziraza kuzuye. Ni wa mugabo bashaka kwica, ngo ushaka kumena amabanga y'abakire, wa mugabo bavuze ngo yicwe. Yeah. Urebe filime. நீங்க கிளம்பலாம். இதுக்கப்புறமா Yeah. Ibisigaye ndabyitaho. Yeah. Rebe umugabo ava. Uyu nguyu niwe ushaka kumena amabanga y'abakire, agaragaze ko ari abakire aribo bica abantu. Bamaze kugera mu rugo rwe, bafite n'amaraso. Umugabo yakuye akana ku ishuri gake gake, mu rugo rwe bahageze. Akana kari gafite isabukuru uyu munsi. Abicanyi bageze mu rugo. Urashaka ngo guharanira uburenganzira bwa muntu, ngo no gukora ubuvugizi, buriya buntu mwe ngo bwo gukora ubuvugizi, bano banyamakuru bo mu Buhinde ngo n'abarengera uburenganzira bw'ibidukikije, uyu ngo akora ubuvugizi. Yasanze umugore we bamwishe, ngo ashaka gukora ubuvugizi bw'abaturage bicwa. Gukora ubuvugizi abagabo bari gukorera amafaranga, ibyo bintu bibiri birahura? Ntabwo bihura. Urebe filime. Bicanyi baje. Uyu yari kurira ngo umugore we bamwishe, kumbe nawe bamuziye. Umugabo abatanze gahunda ngo yicwe bari gukina agatenisi. Abakire baratanga gahunda ngo bakwice, bakikinira, bagakora siporo, amafaranga bakayinjiza akabarwa, ugapfa miliyoni zikinjira, ntuzanibukwe, amafaranga ari kwinjira. Umugabo bamwicanye n'umugore we n'umwana, ngo yari ari gukora ubuvugizi. கரெக்டா இருக்கு. Amafaranga yose arimo nayabaze ni na Abraham. Bahita bamukubita inote y'100, barayifotora y'amarupi. Inote barayimwoherereje hakurya aho bayoherereje, bamuhereza inote y'100. நோட்டோட துபாய்க்கு போய் Iyi note y'100 yijyana i Dubai. Number 14. Uyijyana ahitwa Justak Villa ku muhanda wa 14. Just பின்னால Shinari muri Dubai, uyibahe. 1000 கோடியை ஒயிட்டா நீ சொல்ற ட்ரஸ்ட் அக்கௌண்ட்டுக்கு மாத்திடுவாங்க அவங்க. Nubaha iyo note y'100, bazahita bamenya ko bagomba kukoherereza miliyari 10 kuri konti. இன்னைக்கே மெயின் டீலர் அக்கௌண்ட்டுக்கு பணம் போய் சேர்ந்துரும். We ni ukubaha iyo note ukayibereka iyo mibare iriho. Buriya buri note igira imibare yayo. கொடுத்தா நீங்க Nubereka serial number iri kuri iyo note, barahita baguha amafaranga. Iyi note bivuze ngo n'umugabo agomba kuyirinda n'umutima we wose, ifite agaciro kangana na miliyari 10. அந்த கார்த்திகை 6 மாசத்துக்கு முன்னாடி ஏரியில Amezi 6 ashize, uriya mugabo Karitiyani Armaleke. yaradufungishije ngo kubera ko twakoraga fraude y'umucanga, ngo twangiza ibidukikije. None natwe twamwishe, mudufunge. Twamwicanye n'umukobwa we n'umugore we. Bano bagabo barakwica kugira ngo hatazanamenyekana cyangwa hagakekwa impamvu y'abakwishe, bagahita bohereza abantu bagomba kujya kuvuga ngo nitwe twamwishe, bagahita banahimba indi mpamvu itariyo yatumye bakwica. Kuva abamwishe baje kwirega kuri polisi, twabafashe. Umukire ari gukora siporo. Abantu nicisha nkabona amafaranga, nakoze siporo ngo mbe ndi fit, aya mafaranga ntago nazayarya neza, nazaba ndwaye. Wewe, umukobwa ari muri taxi voiture igiye kumutahana, manager avayo. இனிமே நானும் இந்த கேப் தான். We, narimutse, sohoka muri taxi voiture nyigendemo. Uyu ni manager, araza yicara inyuma, bajyane. Urebe, bajyane muri taxi voiture. Umuwa mbere asigarana umukozi, manager asigarana na ka gakobwa amaze iminsi akimuriye icyicaro ngo bicarane, nako kicarana akareba. சேர்ந்து one month ஆகுது. Harya umaze ukwezi ukora ku kazi kacu? Salary எவ்வளவு சொல்லிருக்காங்க? Baguhemba angahe? 30,000. 30,000, utwo dufaranga kari duke. Buriya hari ikintu twakumarira umukobwa mwiza nkawe, nka ba Abanyakigali, ariko ntugire ikibazo. Promotion கிடைக்கிற மாதிரி. Nzakora uko nshoboye nka manager ngo ufashe bakuzamure mu kazi, utangire uhembwe amafaranga menshi. இங்க யார் எவ்வளவு வேலை பாக்குறாங்கன்றது முக்கியம் கிடையாது. Nta nubwo ari ngombwa rega ngo ube ushoboye akazi cyangwa ube ukora cyane. வேலை பாக்குறாங்க. Njye raporo nzagutangira nka manager nya ibukuru, nzababwira ati uyu mukobwa mumuzamure rwose, arakora cyane, bakuzamure. மேல இருக்கிறவங்களுக்கு கொடுக்குற report. Ntabwo ari ngombwa ngo wivune. Icy'ingenzi ni raporo nzakora gitangira gukora kora umukobwa. Ngewe icyo usabwa ni ukumpa, ubundi nkakuzamura. Niko abakobwa benshi bagenda bazamuka mu myanya. Bo mu Buhinde nase ko abana bacu bitonda. Hey, ntabwo ari ngombwa ngo ube ukora cyane, akazi urakabona iyo witaye ku mukire. Gitangira gukora kora umukobwa. அண்ணா, காரை கொஞ்சம் ஓரமா. Muvandi, parika ku ruhande gato nkwereke. Umukobwa yahise avuga ngo parika ku ruhande. Uyu ntabwo ari bwa bukobwa bakorakora, uyu ni karashika. Umukobwa akinguye umuryango, urafunze. Unlock பண்றீங்க. Umuryango wukingura. இந்த டைம்ல இங்க இருந்து எப்படிமா Ntabwo nafungura umuryango ngo usohoke iri joro wa mukobwa we, amabandi yakugirira nabi. அதுவும் இல்லாம இந்த ரூட்ல bus. Hano nta na bisi zihaba. Unlock பண்ண சொன்ன. Ntabwo ari njye ugiye gusohoka reka. இல்லண்ணா. Ntabwo ari njye. Go! Maba jinga mwe baba manager mufatirana abakozi. Aba manager benshi baryamana n'abakobwa babeshya kuzabazamura mu kazi. Urebe, aramukanda, aramukanda. Yeah. Hey! இப்ப Yeah. Mugeri manager bamusohoye nabi, umukobwa yaramukubise. Umukobwa umubonye wamuyoberaho. நீங்க வண்டி எடுங்க. Twigendere musaza we. Permission இல்லாம வேற Ntago nasiga umugenzi gutya namusabye uruhushya. Ariko. Reka mbanze mubaze ko ashaka gusigara. Bose mbasiga hano nta kibazo cyamba twari. நான் பாத்துக்கிறேன். Oya, igendere, nageze aho najyaga bose. Sir. Esa uru rusare narwo rurashinyagura. Ntago nasiga umukire mu nzira namubajije nimba ashaka gusigara, ngo umukire mbasige cyangwa ngende. Mbega igikobwa gikubita we, cyamuvunnye ijosi. Hari ibintu mwihaye byo kumenyera abakobwa, mujya mubona ntatereta abakobwa mukagira ngo niye mpamvu barakubita. வெட்டுங்க. என்னடா, கிளம்பிட்டியா? ஆ, கிளம்பிட்டேண்ணா. Mbaraga nifite. வர வழியில திருநாகேஸ்வரம் போயிட்டு தான் வருவேன். ஒரு 2 நாள் ஆகும். Umva, njye mbaye ngiye, nzagaruka mu minsi 2. Agiye mu cyaro, ni umuvandimwe we. வச்சிடாதீங்க, மாத்தி மாத்தி பாத்துக்கோ. Umva, farumasi yanjye izakomeza ifunguye, nira nazajya ava mu kazi ajya ajya kuncururiza muri farumasi. Oncle aragiye, niwe nyiri farumasi. Aravuze ngo uriya mwana w'umukobwa nazajya ava mu kazi ajya amucururiza farumasi. என்னங்க? Chérie. நிலாவுக்கு ஒரு வரன் வந்திருக்கு. Nira umukobwa wacu வேலை பாக்குறாரா. namuboneye umugabo ushaka umurambagiza ufite akazi keza. கல்யாண ஆல்பத்துல நிலாவோட போட்டோ பாத்திருக்காங்க. Ngo babonye amafoto ya Nira, babona ni sawa. பாக்க வீட்டுக்கு வரட்டுமான்னு கேக்குறாங்க. Barashaka guhura nawe amaso ku yandi umukobwa wacu. வேலை சேர்ந்திருக்கா? Umwana wacu nibwo akibona akazi. காலத்துல பொண்ணுங்க கல்யாணம் பண்ணிக்கிட்டாலும் Muri iyi minsi rega umukobwa niyo atashaka umugabo, அவங்க சொந்த கால்ல அவங்க நிக்க முடியும் அப்படிங்கிற நம்பிக்கையும் தைரியமும் அவங்க aba agomba kubanza kwiyumvamo ko ubwe yabanza akigira, akabaho yigira, atari ukuvuga ngo ashingiye ubuzima bwe ku mugabo. Uwo ni papa. Umwana wacu reka tureke kwihutishiriza ibyo kumushakira umugabo, abanza akora akazi ke, nibwo akigatangira harye ku mafaranga, yumve ko nawe yakwigira, atari ngombwa kudependinga ku mugabo. வரும். கொஞ்ச நாள். Umwana wacu natangira gukora akazi nawe akabasha kwigira, azigirira icyizere. Reka tumureke abanza akore, yitunga, abone ku mafaranga ye, yigire. Buriya uko umukobwa wikorera akinjiza amafaranga ye atandukanye n'umuntu utarigeze ukorera amafaranga ngo yumve imvune zayo. ஷப்பா, இப்படி எப்ப பார்த்தாலும் Nawe izo filozofi zawe rero umugabo wanjye utangiye kuzana. முகம் மேல இருக்கிற அக்கறை மாதிரி தான். Nanjye rega umukobwa wacu mwitayeho nk'uko umwitayeho. இப்ப பார்க்க ஆரம்பிச்சாதான் ஒரு 2-3 வருஷத்துல Ariko muri iyi minsi nibwo twamubonera umugabo mwiza umukwiriye. கல்யாணம் பண்ணி கொடுக்க போறது இல்லையே. Reka n'ubundi ntabwo mvuze ngo ejo mu gitondo bahite bamushaka. எனக்கு அவளுக்கு Ariko njye nawe na Nira Pe. tugomba gushyira hamwe நான் கூட வேணாம். tukamuhuza n'umugabo. தப்பு. Umva. உனக்கு என்ன Ntabwo ari njye nawe tuzashakira umwana umugabo. அவளுக்கு மட்டும்தான். Icyemezo cy'umukobwa wacu cyonyine என்னதா? nicyo tuzashingiraho mu gihe azatubwira ngo uyu niwe yakunze, niwe ashaka kubana nawe. Ntabwo ari njye nawe tumuhitiramo uwo babana. Ntabwo ari nk'aba babyeyi bagurisha abana kubera inzara iba iri mu rugo, ngo yango twakuboneye umugabo rwose ufite amafaranga, bariya bareke. சரி. Papa aravuga ati igitekerezo cy'umwana cyonyine nicyo tuzagenderaho. Naramuka avuze ngo ndashaka uyu, ubwo niwe bazajyana. Ntabwo ari twe tuzamubwira ngo jyana n'uyu, sawa? ஓகேனா மட்டும்தான். Sawa. வா. Umwana wacu naba yishimye nta kibazo. மாப்பிள்ளை வீட்டுக்காரங்க அவளை பத்தி ஏதாவது விசாரிச்சாங்கன்னா நாலு பேர் நல்லதா சொல்லணும். Ikindi, tugomba gukora uko dushoboye umukobwa wacu. Rega buriya abahungu nibanabaza amakuru ye hirya no hino bazasanga ari umwana mwiza. Rero ndakwinginze, CV விடுறத கொஞ்சம் நிப்பாட்டுங்க. Umukobwa wacu ugerageze aba yitonze, yitwara neza. யார் மேலேயாவது Sinshaka umukobwa wacu muri iyi minsi, dore nindwanya kubita umuntu, umugabo uzajya kumushaka akamutinya, akavuga ngo umukobwa wanyirirwa kubita abagabo. இழுத்துட்டு வந்துகிட்டே இருந்தா Uriya mwana wacu ahora ateza ibibazo. ஒன்னு நினைச்சு பார்க்கவே Njyewe mbona kakwibagirwa n'umunsi w'ubukwe bwako wageze. அது கொஞ்சம் அடக்க ஒடுக்கமா இருக்க கத்து. Uriya mwana utangire tumwigishe kwihangana, gutuza, kutarwana mu bintu byose, sawa? Kumbe yatangiye gukubita abagabo bakorana nawe. Ibaza umugabo rero wajya gushaka umukobwa agasanga uwo mukobwa. Manager, nari nkuzaniye raporo. நேத்து night heavy work போல. Ariko nijoro ubwo wari uri kuryamana na kariya gakobwa gashya, amenya kakuvunnye ijosi, unyumvire. அப்படிலாம் ஒண்ணும் இல்லையே. We, ntabwo twaryamanye. Bro. Rekera kubeshya. Ijoro ryahise nakwiboneye uri kuryamana na kariya gakobwa. Watubonye he? Dancing car. Nabonye imodoka mwari murimo iri kubyina. Cab ரோட்டர்ல நின்றுச்சுல. Mwatwaye mugeze mu nzira, ubwira umusare aparika mu nzira imodoka, nanjye nari ndimo ibacaho, mbona imodoka iri kubyina rwose, mpita menya ko uriya mukobwa muri kuryamana. Kumva umukobwa yari ari kumukura amenyo. Bani mu cyumweru kimwe kariya gakobwa muhise muryamana, munaryamanira mu modoka mwana. Ah, kumva ko cyane twahise turyamana. Kariya gakobwa karoroshye kuryamana nako. சும்மா பேச்சு போட்டாலே போதும். Nawe ushatse wagenda ukamuvugisha mwaryamana. Genda ugerageze amahirwe yawe, uriya aroroshye, ni indangare. முதல்ல Akarangare iyi niko abahungu baba bari kuganira, ba Kadafi na ba Jamari Mbungu, ngo uriya se ngo ni akarangare se, ngo yi n'aba Savimbi umusa ni akarangare. கண்டுபிடிச்சிட்டேன். Nawe ariko uzi kureba indangare nkanjye, genda urebe ukarebe ni akarangare, birahita bicamo. Kumba aramushoye. Nila. Umukobwa ari hano. Bite Nira? Hi. Bite? Abakozi bamukunze bari kumusuhuza. Nira sha, urarenze, uri umuhatari. Turajize bano bakobwa ko bari kunshimagiza. Nakoze iki ko abakozi dukora n'abakobwa bari kunshimagiza? என்ன bro? Byagenze gute bro? Dancing காரா? Nawe nijoro se imodoka yakubyiniyeho umukobwa mwaryamanye? Iyi twaryamanye wanshutse. Super Nila. Sha, wakoze akazi keza. சொன்னாரு. Wa musare, wa mushoferi utwara imodoka yaduhaye amakuru y'ibintu umaze iminsi ukorera abamaneja bashaka kuryamana n'abakobwa. Twe bari baratuzengereje. Umukobwa yaje ahindura ibintu. Dore ibigoryi yabivunnye amajosi, abakozi babimenye ko bakorana n'umukobwa ukubita. We ari kutureba, bajye babakubita abahehesi bose, keretse uwacu inkoni akajya bakubita. சொல்லாதீங்க sir. Sir, drunk and drive. Uyu mwana yaratwaye moto yasinze. வண்டி எடுத்து போயிடுங்க sir. Sir. Moto ye muyifate muyijyane kuri polisi. Sir, sir. Mwambabariye, nari nanyweye gake. Sir, ஏட்டையா sir. We. தம்பி, இவர்கிட்ட கெஞ்சுப்பா. Ngaho musabe imbabazi. ஏட்டையா sir. Constable. கெஞ்சி முடிச்ச உடனே ஏதோ auto book பண்ணி வீட்டுக்கு Namara gusaba imbabazi bumuhe moto ayitware mu rugo. அப்பாவோட bike sir. Iriya moto ni iya papa. நான் செத்த sir. Moto nayitahanye yanyica papa. ஐயா சொல்றாருல. We, ntabwo mvisha fande. Mu gitondo uze kuri sitasiyo inzoga zagushizemo. Sir, குடிச்சேன். Ni ubwa mbere nari nyweye inzoga. கால் பண்ணாங்க sir. அதான் sir. Sir, இந்த right எடுத்தான் என் Kandi yari isabukuru y'inshuti yanjye, kandi ntuye hano imbere, nta nubwo ari kure, ndahageze rega. சொங்க இவனோட அட்ரஸும் date of பர்த்தும் check பண்ணு. Okay, bafate perimi yawe, ubabwire amatariki wavukiye n'amazina. Saravana sir. Banyita Saravana. Sir, ஆமா உண்மை. Aravuga ukuri, yitwa Saravana. சரி, fine வாங்கிட்டு வண்டி கொடுத்து Saba guca amande, moto yawe bayiguha utahe. Sir. Yanyweye. Sir, sir. ஒரு தடவை வீட்ல மட்டும்தான் அறிவு வரும். Bino bigoryi byiga kureka inzoga ari uko bifashwe. கிளம்பு. Thank you sir. Saba kubabarire. ஓ. Urebe bamuhaye moto atahe, katwarejeje ke umwana w'umusore ngeze hano arangaye, hari imodoka yabuze gato yari imugonze, imodoka yindi ikora impanuka. Turashize, bigenze bite? Hari imodoka yakoze impanuka muri filime, witonze. Hari imodoka yakoze impanuka hano. ஏய் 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 ஏய். Kumbe niyo wa mugabo ugiye kuzana miliyari 10. Uyu mugabo bamuhaye inote y'100, iyo note ngo ifite agaciro kangana na miliyari 10 nayijyana Dubayi. None uwo mugabo akoze impanuka, bahise bamujyana kwa muganga. Correct sir. Kamera zafashe buri kimwe, nihagira ikimubaho amakosa barayashyira kuri twe fandi, kuko ari twe twarekuye umwana wasinze ngo atahe akamukoresha impanuka. Urebe fande yahise amwizanira kwa muganga byihutirwa. Bamuzanye kwa muganga. Uyu mugabo ni umugizi wa nabi, bosi yari amutumye kujya kuzana miliyari 10 Dubayi, ahise akora impanuka. Umukire ari hano, telefone irasona. Uyu niwe mwenyewe. Yakiriye inkuru itari nziza. அவன் யாரு என்னன்னு police கண்டுபிடிக்கிறதுக்கு Tumukure kwa muganga nimba abapolisi bamufite icyo byasaba cyose. தல தலையில ஸ்டியரிங் பலமா அடிச்சிருக்கு, அதனால தான் unconscious. Uyu mugabo ameze neza usibye ko agisinziriye, Mago. ariko araza gukanguka, aracyari kuruhuka. Twamuteye n'ikinya kimufasha kumererwa neza. Amabanda ahita avayo. Uno mugabo afite inote y'100 ihwanye agaciro na miliyari 10. Bagomba kumukura mu bitaro bakamutwara, polisi itanamusangana iyo note. Abicanyi bahise binjira mu bitaro, baje gutwara umurara wabo, bafite imipanga. Fanda arebye abona abagabo bafite imipanga, barebye babona uno mugabo niwe bashaka. Sir. Afande. இவனை தான் sir பாக்குறானுங்க. Baje bahiga uno mugabo. இவனை தான் கொள்ள வந்திருக்காங்கன்னு நினைக்கிறேன். Bashobora kuba bashaka kumwica. போங்கடா. We, mugende tugire. Bande kurayo imbunda ashyiramo. We, kumbe kubera imbunda iri kureba hasi, afande yahise abibona ko bariya bagabo batinye ko yarasa iki kihebe. அவனுங்க கொல்ல Ntabwo baje kwica uno mugabo. கூட்டிட்டு போக வந்திருக்க. Ahubwo baje kumutwara ni uwabo, ntabwo baje kumwica, baramushaka ari muzima. Fanda ahita yimutunga neza, munyegera murasa. அவன் சும்மா போலீஸ். Uyu ari kudutera ubwoba, mu mwatake bavayo n'imipanga, fanda arayibatunga we. இங்க மொத்தம் 20 பேர் இருக்கு. Turi 20 ஆறு bullet. kandi pistori ibamo amasasu 6. இருக்கிறவங்க அவனை உயிரோட விட்டுருவான்னு நினைக்கிறியா? Niyo warasa batandatu, urakeka abandi 14 bari busigare batari buguhitane? Mumufate. Abagabo bavayo n'imipanga, ibi filime ni amabandi. Fanda arabibona, ahita arasa mu kaguru k'ikigabo. Wimwica, wimwica we, uwo mugabo ni ingenzi, tugende. Uyu mugabo baramushaka, niwe ufite inote, niwe ugomba kujya kuzana miliyari 10. Arayimutunga, nimunyegera ndamurasa. Nimumushaka ari muzima, tugende, tugende, ni amabandi. Ahita asubira inyuma, fande yabavumbuye. Urebe filime bimeze bite? இல்ல வா. Basubiyeyo, urebe bahita baza kumubaga. Kurasira umuntu kwa muganga mu kaguru biba ari sawa cyane, bahita barimukuramo, bahita barimuhandura vuba vuba. இவ்வளவு பேர் வந்திருக்காங்கன்னா கண்டிப்பா இவங்க ஏதோ Urabizi, hamagara kuri polisi, bohereza abapolisi benshi cyane baze barinde hano. Bahise bamena bisi yuzuye abapolisi, baze barinde uno mugabo uri mu bitaro. Bamaze kubona ko uno mugabo adasanzwe. Ibi bitaro byose bijye mu maboko ya polisi, tubikontorore. Bisa nkaho bino bitaro dufitemo umurwayi w'umugizi wa nabi uhambaye cyane tutabizi. Urebe. நான் போய் இவன் யாருன்னு கண்டுபிடிக்க முடியுமான்னு பார்க்க. Uyu mugabo ngiye gushaka amakuru yamenye ngo ninde. உடனே எனக்கு இன்ஃபார்ம் பண்ணு. Arajya gukanguka twamaze kumenya ngo ninde. Uyu mugabo bahise bamufotora ifoto ye, bamenye ngo uyu mugabo ninde ujya mu bitaro abicanyi bakaza kumutwara. Second கூட இருக்கக்கூடாது. Uyu mugabo ntabwo agomba kuba acunzwe na polisi. Mwohereza abicanyi bose bashoboka bamukure muri ibyo bitaro, sawa? Ave muri biriya bitaro. Miliyari 10 ntabwo zaryama mu bitaro, kandi izo miliyari 10 zigomba kubyara izindi miliyari 70. Ayo ni amamiliyari babaze. நான் ஒரு போட்டோ அனுப்புறேன், அது எல்லாம் Ifoto ndagira ngo uyohereze ku masitasiyo yose ya polisi yo mu gihugu. Yes, sir. Batubwire nimba uyu mugabo hari umuntu umuzi. Ya foto barayohereje. Afande yikanze umugabo ujya mu bitaro bicanyi bakazana imipanga. அதனாலதான் உங்ககிட்ட சொல்ல வந்தோம். Sundaram, அவசரப்படாத. Sundarani, wikuta, mbwira. எனக்கு நல்லாவே தெரியும். Barandabazi neza cyane. இல்ல கொலைகேசெல்லாம் இருக்கு. அவனையும் அவன் ஆளுகளையும் அடிச்சிருக்கான். Umva, umukobwa wanyu yakubise abantu. நானுங்க. உங்க நல்ல நேரம் விஷயம் எங்க அதுக்கு வந்துச்சு இந்த தடவை. Kure bagezeho. ஆனா எல்லா தடவையும் இதே என்னால பண்ணிக்கிட்டு இருக்க முடியும். Ntabwo nzakomeza kwihangana gutya. Umukobwa wawe mumwigishe gukontorora umujinya, wereke gukubita abantu. அது எப்படி உனக்கு மட்டும் எங்க போனாலும் பிரச்சனை? Wa mwana ukomeza kuduteza ibibazo mu rugo rwacu. எத்தனை தடவை சொல் Nzakwiyama kugeza ryari? Reka. Ugenda urwana ukubita abagabo, urabona uzarongorwa nande? கேட்கணுமா? Ibibazo bikomeza kugukurikirana. தப்பு யார்? Ariko madamu, wabajije umukobwa wacu impamvu yakubise abantu, kandi nawe wa mugabo we niwe mushyigikira. வாயை திறந்தேன்னு வை. Umwana amaze kuba igishegabo. என்ன நக்கல் பண்றியா? Kunseka. திட்டுறியாடி? Umbwiye ngo nceceke se mfunze umunwa? எல்லா பிரச்சனையுமே இது. Yewe, uno mwana wamugize idebe. நீதான். Impamvu uno mwana yagize ikigomeke akubita abantu niwe wabiteye. ஆச்சுன்னா அப்ப புரியும் உனக்கு. Umwana wacu umunsi yagiye mu bibazo bikomeye nibwo uzabimenya. Mama bahangayitse, avuga ati uyu mukobwa ukubita abagabo ntinde uzamushaka? ச்சே, இவன் அடிச்சான்னு வந்து Nagira umuntu wongera kuza kurega ngo wamukubise, என் மூஞ்சியிலே முழிக்காத. nzagusohora hano waninja we. வீட்டுல அப்பாவை திறந்தா Papa n'umukobwa we ntibumva, ntibashobotse. Nila. Aba ni mama Nira. Kora hano, ndahakoze. Nanjye ndahakiriye. Ni papa n'umukobwa we ntabwo bari seri, rebe. Hello. Alo, hari raporo bakiriye kuri polisi, hari raporo bakiriye. Ndagira ngo urebe filime witonze. He! Kuri polisi hari raporo bakiriye, bahita bavayo igitaraganya. Bimeze bite? Abashinzwe umutekano bahise baza, ba bapolisi bose, bisi y'abapolisi bohereje babishe, ya bisi yuzuye abapolisi bose babishe, ba bapolisi bose baje kurinda ibitaro bapfuye. Bohereje bisi y'abapolisi. Nyagasani, yutongo yuzuye abapolisi yose bayishe. Hano hari umupolisi ugihumeka kuka gake gake, baje kumubaza, rebe. எத்தனை பேர் வந்தாங்க? Haje abagabo bangahe babishe, nyakubahwa? யாரும் வரல. Nta muntu n'umwe wigeze yinjira mu bitaro. Urebe byagenze bite? Barakwereka iminota 30 ishize, wamwicanye ahubwo yaje gukanguka mu bitaro, wa mugizi wa nabi yaje gukanguka mu bitaro. Nta muntu ngo wigeze uza kumutabara. Akangutse asanga polisi yamuzengurutse, akangutse asanga polisi yamuzengurutse. Yakoze iki? Abona afite n'igisebe. Yakoze iki? கண்ணு முழிச்சிட்டான் பாரு sir. We yarakangutse. Ubwira fande ko wa mugabo yakangutse, bajya guhamagara. Uyu arababona, bagiye guhamagara fande. Ko nakangutse, fata urushinge mu ngoto. Ho! Nyagasani mugabo, urabe no! Nyagasani, wa mugabo ari wenyine, ari wenyine. Mugabo ni gatiki, mugabo batuma kuri misiyo ya miliyari 10 ari wenyine. Ho! Jya kuri polisi, kura amenyo, polisi ayikura amenyo, nta mikino. Ho! Jya polisi aravunagura, kuba polisi arabavuna, arabakanda. Rebe iyo filime, yagukubitiye abapolisi avayo n'imbunda mu bitaro ari wenyine, wenyine. Ho! Abraham ari wenyine. Ibi ni ibyabaye iminota 30 ishize. Nakubwiye ngo wabonye ibihinde byinshi. Hano bumva amasasu, abandi bapolisi bavuye bumvisha amasasu, tujye gutabara we. Rebe amasasu, rebe. Ho! Go! Umugabo sha abapolisi, sha abapolisi benshi imikino. Rebe mwirukanka, abaforomokazi iyo rebe bimeze bite? Umugabo avayo, abapolisi baje. Rebe arebye abona amasasu. I don't talk much, my entrance loud. Reka nyabike. I walk through Rebe cold in my eyes. polisi bavayo, arababona. Take it so Arangije. romance, no saving roll. Straight Ntago ahubagurika. Uno mugabo ni mubi cyane, agufatira bwa bwuma buto cyane abaganga babagisha, buriya buba buricyaye, burakatsindwa, buba buricyaye cyane. Do ngoto, rebe, shwanyaguza, shwanyaguza. He! Yeah! Ngoto. Yeah! giving no second chance. Rebe. Yeah! My shadow, fear my move. Yeah! Stop! Yegege! Ushinzwe umutekano, ushinzwe kurindira abaturage umutekano, nabo bakeneye ubarindira umutekano, nabo bakeneye ubarindira umutekano. Yabakubise ari umwe. Yeah. Rebe. Iyi filime. Yeah. Geze hano. Kora y'imbunda. Arasa umuntu. Yarashe umumotari. Niza kuri moto gato. Kubita moto umugeri arerekera. எல்லா இடத்துலயும் போலீஸ் உன்னை தேர்னுக்குது. Abapolisi bari kugushakira buri hamwe. இதுதான் உனக்கு safety. Hano niho honyine waba utekanye. நான் வருண்கிட்ட பேசணும். Ndashaka kuvugana na Varun. நோட்டை நான் வீட்டுல இருந்து எடுத்துட்டு வந்துட்டேன். இப்போ என்கிட்ட தான் இருக்கு. ஏதாவது பிரைவேட் ஜெட்ல நான் உடனே துபாய் போறேன். Ya note ndacyayifite, mutegura indege ya jet privé inyijyanire i Dubai. Indege tugiye kuyitegura. Mila. Muri iryo joro nira Mila. Mira. அம்மா கோவமா கத்துறேன்னு நினைச்சுக்காத உங்க Ntukajye urakara ninkubwira nabi. தைரியமா இருக்கணும் அப்படி இப்படின்னு. Papa aba ashaka ko ukomera, ukagira umutima ukomeye. எனக்கு Ariko kuri njye நீ எந்த பிரச்சனையும் இல்லாம mba ngira ngo umukobwa wanjye abe afite amahoro, yishimye, nicyo mba nshaka. நீ உன்னை கொஞ்சமாச்சும் மாத்தி Ugomba guhinduka uburyo ubayeho basi, ugahindura. பண்ண முடியாத விஷயமும் Ugomba kumva ikintu kimwe. முடியாத ஆளுங்களும் இந்த உலகத்திலேயே இல்லைன்னு நீ புரிஞ்சுக்கிட்டா போதும். Nta kibazo kitakemuka twakiganiriye. Basi ujye ubinkorera. சண்டை போடாம Umuntu uguteje ikibazo ntukajye wumva ko wagikemuza kumukubita. கூட நான் Ujye uza ubanza umbaze, tubiganireho. Ni ibintu ngusabye. தெரியுமா? Sawa mama, ntabwo nzongera gukubita umuntu unteje ikibazo, nzajya nza nkubaze tugishakire igisubizo. Ndagira ngo urebe filime. அண்ணா வேணாம் வேணாம்னு சொல்ற Bano bashaka urino. அதெல்லாம் நான் பாத்துக்கிறேன் வா.